Murakoze cyane Yobokamana. Inama ya mbere nagira umukobwa ureba iki kiganiro ni ugushaka urufatizo kuwiteka. Imana, nkunda ijambo rye rivuga ngo Imana ni byose muri byose wakwifuza. Imana niyo itanga urugo rwiza, Imana niyo itanga abana, Imana niyo itanga umugabo ugukwiye, Imana niyo itanga umugore ugukwiye. Muri make ijambo ry'Imana riratubwira ngo iso, abavandimwe bawe, inshuti, abaturanyi baguha izindi kado zose cyangwa izindi mpano zose, ariko umugore mwiza cyangwa umugabo mwiza aturuka ku Uwiteka. Umukobwa rero wabareba iki kiganiro namushishikariza kubanza akakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu buzima bwe. Icya kabiri namushishikariza kumenya uwo ari we, akabanza akisobanukirwa, akamenya impano zimurimo. Muri make amaze kwisobanukirwa, amaze kwakira umwami n'umukiza mu buzima bwe, yanze nawe ubwe akisobanukirwa, nta mpamvu yo kutagira urugo rwiza. Icya kabiri ni ugusengera urugo rwe, agasengera urugo rwe mbere y'uko arubona, akarurema akarema icyo yumva yifuza azahura nacyo muri urwo rugo, akarema amahoro, akarema umunezero, akarema umugabo umukunda kurenza uko yakunda ikintu icyo ari cyo cyose. Bakunze Iyobokamana TV, aha turikiri ni muri Merikorine, nahabaze kuba igikorwa cyahuje abagore cyangwa igiterane cya Destiny Connectors. Uyu rero niwe wari coordinateur w'iki giterane, rero niwe wagiteguye cyangwa woruganije nyine uko byagenze. Ukurikije rero uko cyari giteguye cyangwa uburyo mubivugana bwa mbere ngo mutangire kugitegura n'ubu ngubu uko cyagenze, imba mutima zawe ubu nizi, ariko muratangira mukora introduction. Murakoze cyane Yobokamana, ndabashimiye. Nitwa Umuganwa Jolly, ndi umubyeyi, ndi umugore w'umugabo, umubyeyi w'abana 4. Destiny Connectors kuyumva bwa mbere nyine nahuye na Pastor Kathy. Pastor Catherine arazambwira inzozi ze, ambwira ukuntu afite izo nzozi kandi afite icyo cyifuzo cyo kuzagira igihe tukagira iyi event cyangwa iki gikorwa cyangwa iki giterane cyangwa iki gikorane. Ambwira inzozi ze, ambwira uburyo Imana yimweretse hashize imyaka myinshi cyane. Nanjye numva nakiriye cyane umukozi w'Imana muri jewe, numva nakiriye ryerekwa rye ko numvise ari rigari cyane, ryagutse kandi rifite umumaro cyane. Icyo narikundiye cyane nubwo bwose ari women empowerment, ariko nasanze hari itandukaniro kuko iyerekwa rye rifokasinga cyangwa rireba ku bagore bari mu buyobozi, abagore bafite abagabo nabo none b'abayobozi. Muri make nsanga niyerekwa ryiza cyane, urikurikije ukarigenderaho ukaryubahiriza, rishobora gutuma hari byinshi cyane bihinduka. Kuko umugore uri mu buyobozi akaba umubyeyi, akaba umugore, akaba umuyobozi, ashoboye kwibalansinga neza, mu by'ukuri u Rwanda rwacu bwarwo rwagera kuri. Umubyeyi ubundi ikintu kimuranga no kugira impuhwe, no kuba umubyeyi. Nanone kandi umugore ikimuranga akaba umufasha. Nanone mu kazi kandi twahagera tukaba abakozi. Mu by'ukuri rero ubaye uri umuyobozi ugashobora no kubalansinga, ukagira urugo rwawe rwiza, ukarwitaho, ukita ku bana, ukita ku mugabo, ukiyitaho nawe ubwawe. Yes, numva naramwakiriye, numva ni ikintu gikomeye cyane gikwiye kuzagera ku Banyarwanda. Wambaje rero uti kurikije uko mwabiganire nuko byagenze, mu by'ukuri icyo gihe tubiganira numvishe ari ikintu cyiza cyane kandi kingira mumaro. Ndamwincouraging, numva nakiriye cyane yerekwa rye, numva kandi mise mpagarara gufatanya nawe. Nkuko mwayibonye ntabwo aba mu Rwanda, aba muri Afrika y'Epfo, ariko nihaye inshingano ndavuga ngo ngiye kuba Catherine ariko uri mu Rwanda. So Pastor Kathy naramwemereye mubera Elizabeth cyangwa inshuti ye y'inkoramutima, mbawe nishyira mu mwanya we nkuko yakabaye yarara amajoro abitegura, akirirwa yiruka bitegura, hamagara abantu hirya no hino, niko nabigenje. Ariko mu by'ukuri uko nabibonaga niko nabibonesheje amaso yanjye uyu munsi. Ndabishimira Imana ko Imana yanejeje cyane, yankubise surprise n'ibyo nabonaga byarenze, byabaye beyond my expectations, byarenze ibyo nizeraga kubona. Hatangiwe inyigisho nyinshi, abakozi b'Imana batandukanye, abanyepolitike, ba Dr. Monique n'abandi. Hari ibintu wenda nka bibiri wavuga ati ngewe nakurikiranye zino nyigisho, ariko umuntu utahabaye ndagira ngo amubwire basi mu nyigisho nyinshi zahatangiwe afata utu tuntu tubiri numvishe kuri wenda ku ba speakers batandukanye.
Murakoze. Utuntu tubiri numva navuga dukomeye cyane numviye kuri aba speakers bose batambutse, bose wumvaga buzuzanya, nta wajyaga hanze y'ibyo undi yavuze, wumvaga buri umwe agenda yuzuza ibyo mugenzi we yavuze. Nakunze cyane rero ikiganiro cyo Dr Monique yatanze atanga n'ubuhamya, mbwira abantu batahabaye ngo yasobanuye neza kuba umuyobozi ukagaruka ukaba umubyeyi ukagaruka ukaba umugore. Abisobanura neza ukuntu nawe ubwe yabanje kujya bijyamo akabona nkaho bikomeye, ariko aza kugera igihe arabisobanukirwa, arabyakira, agera nawe ubwe ahamenye yuko mbere yuko ushyira undi imbere ko akwiye kwibanza imbere ubwe, kandi burya iyo wibanje imbere, iyo wikunze nibwo ushobora no gukunda n'undi agakundika, uko niba utikunda n'ukunda undi utibanje uzaba uri indyarya. Bivuze rero ngo namwigiyeho yuko kugira ngo ubalansinge neza, banza wikunde, ugaruka ukunda umwana wawe, ugaruka ukunda umugabo wawe, ugaruka ukunda umurimo wawe, nibwo uzateza umuryango wawe imbere kandi n'igihugu muri rusange. Nahigiye rero ibintu byinshi, abagore niko b'abayobozi nko mwabyumvise bagiye bavuga ibintu bitandukanye, batwigishije uburyo kugira ngo ushobore gutera imbere, kugira ngo ushobore, yaba ari mu murimo w'Imana ukora, yaba ari mu bucuruzi, yaba ari muri leta, aho waba ukora hose, kugira ngo ushobore gusucceedinga cyangwa kubalansinga, nuko wita ku nshingano zawe mbere nk'umugore. Ntuvuge ngo ni mu kazi hanyuma ibindi byose ngo uterere uti mfite barumuna banjye, mfite abavandimwe ari bubikore, ahubwo ukavuga uti kugira ngo ibyanjye mbibalansinge neza nuko nita akantu ku kandi, kandi Imana yaduhaye ubwo bushobozi nk'abagore, yarabuduhaye. Dufite imbaraga, dufite ubushobozi, dufite ubushake, kandi iyo ufite ibyo bintu byose nta mpamvu ugera ku cyo wifuza. Umugore rero turi abantu bafite ubwenge bwagutse, bafite imyumvire yagutse, dushoboye kuba twakora kuri ibyo byose kandi tugashobora kubibalansinga neza uko bikwiriye. Byiza cyane. Tujya gato kuri Out of Destiny Connectors, ubwo twagiye mu tuntu n'utundi wenda gaho gatoya. Jolie, uwaguha amafaranga menshi cyane, kandi akagwa n'umutima wo gufasha abatishoboye, ariko akakubwira yuko ugomba gufata icyiciro kimwe akaba ari cyo ufasha, ari ugufasha abana bababaye cyane mu mihanda no gufasha ababyeyi bababaye, wabahera kuri bande? Akoze cyane. Aho rero umbajije ikibazo gihora ku mutima wanjye, ariko ikibazo ni uko unsabye gutoranya umwe, kandi mu by'ukuri mu buzima bwanjye nasenze Uwiteka kandi ubu ndimo ndabikora. Nasabye Uwiteka ngo nkiri kuri iyi si azampa ubushobozi, ampa amafaranga menshi, kandi arimo arayampa, Imana irimo arayampa uko bwije uko bukeye. Amafaranga mba numva nifuza kubona umumaro wayo, numva nayafashisha imfubyi n'abapfakazi, ariko ikibazo rero urashaka ko ntoranyamo. Wahera ku mfubyi, wahera ku bapfakazi? Njyewe nahera ku mfubyi, kubera ko impamvu nahera ku mfubyi, umwana, ngira ngo twumvise n'ubuhamya bwatambutse, umwana mbona ariwe Rwanda rw'ejo, niwe muyobozi w'ejo hazaza. Rero ni ukuvuga ngo wa mugore nubwo ari umupfakazi, ariko byibuze we arasobanukiwe, afite n'imbaraga zishobora kwishakamo ubushobozi, ashobora mbese muri make gushaka uburyo yakemura ikibazo ahuye nacyo. Ariko wa mwana iyo ahuye n'ikibazo, twumvise neza ko hari ubwo yiyambaza ibimuri hafi kugira ngo ashobore kugerageza koroshya ubuzima, ariho ajya mu biyobyabwenge, ariho ajya mu bindi bibazo byose byo twumvise. Mwumva rero jye nabonye amafaranga menshi ashoboka, nafashe imfubyi imbere ya bose. Amafaranga nabona ko asagutse amufasha umupfakazi, kuko abona ubundi numvise ari nayo dini nzima Imana yishimira muri Bibiliya. Ufashije imfubyi ugafasha abapfakazi, uba ukoze ivugabutumwa ryagutse. Rero mu by'ukuri njyewe nicyo cyifuzo cyanjye, wakoze hari ahantu utushije, hari ahantu ukoze, kubera ko niryo yerekwa ryanjye ibihe byose, gufasha imfubyi nawe. Yerekwa nk'irya Tabita. Thank you so much. Ni ibintu byiza cyane. Jolie, turacyaganira nawe, kubera iki mu buzima bwawe ukunda kubaho uri umuntu uhora wishimye? Ni iyihe nkomoko y'ibyishimo byawe? Murakoze cyane. Inkomoko y'ibyishimo byanjye rero Uwiteka, mbikomora ku Uwiteka, kuko ngiye gusubira amateka yanjye nakabaye ndi umuntu uhora ubabaye cyane, ko nagize amateka mabi cyane, ariko ikintu kimfasha, nasingiriye Uwiteka mfite imyaka 10 nibwo nemeye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwanjye. Kuva nkimwakira mpinduriye amateka, ku buryo iby'inyuma nsa nawe ntigeze nanabicamo,
abanzi bajya bambaza batari ko wowe izo mbaraga uzikura he? Muri make imbaraga zikura ku Uwiteka. Guhora ndi jolly, guhora nezerewe ntabwo bivuze yuko ntigeze ngira igihe kibabara. Narakigize cyane ariko cyaratambutse, ni akazi kacyo. Ntabwo gikwiye kujera future yanjye, nta nubwo gikwiye kujera present yanjye. Ni ukuvuga ngo umunezero wanjye rero uhoraho. Naba mbabaye nsindisha akababaro umunezero, naba mfite ikinkomerekeje nkitsindisha umunezero. Rero mbishimira Uwiteka kuko niwe wawumpaye, ampa guhorana igitwenge ku munwa wanjye cyangwa laughter, ibineza neza, umunezero. Kandi ikindi nanone burya ababyeyi dufite ikintu kinini cyane cyo tujya dukora tutabizi. Umunyarwanda ajya avuga ngo uso nta kwanga kwita nabi. Nshimira ababyeyi banjye banyise umuganwa Jolly. Yes, I'm always Jolly kubera iryo zina. Ayo mavuta yaraje akomeza asesekaraho. Bivuze ngo ababyeyi ndabashishikariza nanone nabo kujya bita ku mazina yo bita abana babo, kuko izina ry'umwise usanga ariyo ngiro. Nkanjye kuba ndi umuganwa nganwa n'abantu benshi cyane, kuba ndi Jolly bituma mpora nezerewe. Naho rero nahura n'ikimbabaza, numva icyambere shingira ku Uwiteka umunezero yampaye. Icya kabiri, ababyeyi barakoze bampaye amazina ajya nyongera imbaraga zo guhora ndayo mazina nyine nyagenderamo, nyavugiramo, nyakoreramo. Murakoze cyane. Hari umukobwa uri kureba iki kiganiro turi kugirana akavuga ati mbega umubyeyi, aravuga ari kandi, aravuga nezerewe, aravuga rwose yubatse urugo rwiza. Nanjye ndifuza kuzagira urugo rwiza nk'urwa Jolly. Ni iyihe nama wamuha kugira ngo azubake urugo rwiza? Murakoze cyane Iyobokamana. Inama ya mbere nagira umukobwa ureba iki kiganiro ni ugushaka urufatizo ku Uwiteka. Imana, nkunda ijambo rye rivuga ngo Imana ni byose muri byose wakwifuza. Imana niyo itanga urugo rwiza, Imana niyo itanga abana, Imana niyo itanga umugabo ugukwiye, Imana niyo itanga umugore ugukwiye. Muri make ijambo ry'Imana riratubwira ngo iso, abavandimwe bawe, inshuti, abaturanyi baguha izindi kado zose cyangwa izindi mpano zose, ariko umugore mwiza cyangwa umugabo mwiza aturuka ku Uwiteka. Umukobwa rero waba areba iki kiganiro namushishikariza kubanza akakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu buzima bwe. Icya kabiri, namushishikariza kumenya uwo ari we, akabanza akisobanukirwa, akamenya impano zimurimo. Muri make amaze kwisobanukirwa, amaze kwakira umwami n'umukiza mu buzima bwe, yanze nawe ubwe akisobanukirwa, nta mpamvu yo kutagira urugo rwiza. Icya kabiri ni ugusengera urugo rwe, agasengera urugo rwe mbere y'uko arubona, akarurema, akarema icyo yumva yifuza azahura nacyo muri urwo rugo, akarema amahoro, akarema umunezero, akarema umugabo umukunda kurenza uko yakunda ikintu icyo ari cyo cyose. Muri make rero natwe tubigiramo uruhare. So amenya Imana akayinambaho, akumva ko ariyo yubakiyeho, akisobanukirwa, ubundi akanarema urugo rwe, nta mpamvu azagira urugo rwiza. Rero kugira ngo azabe umubyeyi mwiza, abe umugore mwiza, nta kindi, naho ngaho niho ruzingiye. Nabyumvishe bakobwa namwe basore, aho ruzingiye n'abasore burya baba bari kubwirwa nk'ibi ngibi. Hari ikintu kijya kigora abakobwa ubundi mu gushaka, ikintu bita choix de conjugal, guhitamo uwo muzashakana. Umuntu abateretwa n'abantu benshi cyane, nk'abaguteretega nawe ukiri umukobwa biragaragara, waranabengaga cyane, wenda simbizi ariko ni nabyo. Wenda umuntu muzashakana wamumenya gute, byagenda gute, ese wasenga? Kuri ubu ngubu barasenga, abahanuzi b'iki gihe nabo noneho barabivanga, nibo bagahuza abantu bikagenda, yakora choix de conjugal. Murakoze cyane. Nagira inama umukobwa cyangwa umuhungu wifuza gushaka, ikintu amahitamo meza nta handi ashingira. Umuhanuzi mwiza wo twabonye nta handi ari, ni muri Bibiliya. Niho nashingiye mvuga ngo asobanukirwe, amenye Yesu akamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, amuha inzira, amuha icyerekezo, aramuyobora. Muri make nta n'impamvu yo kwirirwa rwose usenga cyane, usengera umugore cyangwa umugabo. Njye mpamya ko buri muntu afite umugore cyangwa umugabo Imana yamuremeye mbere y'uko isi iremwa. Niko nemeza, kuko Imana ivuze ngo runaka ni urubavu, bisobanuye ngo cya gihe Adamu aremwa yarangiza agasinzirizwa agakurwamo urubavu, byansobanuriye yuko buri mugabo wese afite umugore we. Bivuze rero ngo kugira ngo uzamenye ngo umugabo wawe byakoroha gute kumubona cyangwa umugore wawe, cyangwa wakora choix gute kugira ngo umenye ngo uyu ni uwawe cyangwa uyu niwe mwabana mukagira amahoro, nta handi, egera Imana
nta kinanira ifite byose. Muri make iyo yegera igenda ikuvunguriraho amabanga yayo. Nkanjye rero sinabeshye ngo narasenze cyane, nasenze nsenga nyine nshaka gukiranukira Imana, nshaka kuyikorera, ntabwo ngeze mfukama ngo nsengere umugabo cyane, ahubwo icyo nakoze nagerageje gukiranukira Uwiteka. Umukobwa n'umuhungu rero wakiranukiye Uwiteka ntabwo yakwikorera amaboko, ntabwo yagira divorce. Muri make Imana yabonye ukuntu yakiranukiye uwo mutima wawe gusa, urayineza zikakugenera ikiguhesha umugisha, urayineza zikaguha umugabo w'umugisha cyangwa umugore w'umugisha. Numva rero cyo nagira umuntu wari wese ari umuhungu cyangwa umukobwa h'inama no kumenya Yesu, akamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Ahasigaye Imana ni byose, muri byose ntacyo yayiburana. Murakoze. Reka tugushimire cyane ko bw'ikiganiro cyiza tugiranye. Imana idakirarirwa ngo yibagirwe imirimo y'abera ikuduhera umugisha. Murakoze cyane, namwe Imana ibaha umugisha. Murakoze.